Ngarutse hano kubasuhuza nanone mwaramutse ute? Iki gitondo haramutse hakonje, hari akabeho muri Canada rwose. Ikirere cyahindutse. Nje kubabwira umuntu bita King James. King James yicashe Bruce Melody na Chris Easy abereka yuko ari umulegend nubwo aba atuje. Yakubise show Rubavu yose ihinduka ivumbi. Niwe muhanzi rwose navuze ngo mu Rwanda niwe muhanzi uri imbere, niyo atakora yakoze ibigwi. Bruce Melody rero inama nakugira, ujye wicara wige byo kuza wiyemera uvuga ngo Tiger ngo ni umunebwe. Naho aho bigeze uri umunebwe, indirimbo uheruka gusohora siyo wakozemo funga macho no kuyisubiramo. Ese wagaragaje iki? Guhera ubu ngubu rero nakubwira ugabanye ikintu cy'umunwa, agusigaje wenda kwirirwa ujya kwa Emirene utembera YouTube channel twinshi kugira wereke ko wereke abanyarwanda yuko uhari. Ariko njyewe ku bwanjye nta kintu nyereka kizima sibyo kwirirwa uvuga gusa. Ahubwo umwana uri kuzamuka neza muri iyi minsi umuntu bita Chris Easy aragukomagura kabisa. Indirimbo bita aherutse gushyira hanze kabisa iri mu za mbere nakunze. Icara wige, amatora niyarangira uzatwereke icyo ushoboye. Ni inama ngugiriye. Kandi ndashimira abantu mukomeje gukora subscribe ku Kajwi Tu channel. Rwose bravo gushimirwa, kandi ibintu tuvugira hano si ugutukana cyangwa se ngo twirate, tuvuga ibihari kandi biriho. Mukore comment, mukore subscribe, shaka twuzuza 1000 kandi tubifashijwemo namwe. Mureke kandi ibintu by'ishyari ko gukora subscribe ni akantu gato cyane, kore no kukazogera si ibintu bihambaye. Dutezanye imbere nk'abanyarwanda, kandi namwe mukomeze mutwereke yuko nyine turi kumwe. Nta munyarwanda n'umwe ufite YouTube channel ntarakorera sub, kuko sub se n'ubundi kuyigukorera ko nabirenze kumba ndi buyikore kugira nawe ukomeze ubone umugati. Undi hari ikindi, hari n'ababigize akazi wenda ushaka kuba bibahemba, ariko nyine dufashanye tu. Kandi ndabashimiye. Ciao ciao, tuzabona n'ejo. Ndacyahari ndi uwanyu.